iruhande rwawe haramutse haribuye ushobora kuritoruka ari intera bitewe nuko naba mvuze ko uyu mugabo ngiye kuvuga utamuzi. Uyu mugabo yahaye abaturage ibirenze, abaturage abahaye ibirenze bashyira mu ngiro ya mvugo ivuga ngo iby'ubuntu bitwara ubwenge. Uyu mugabo baramwishe, bamwica nk'igisambo bafate mu murima w'imyumbati, barangije bamushyingura ahantu hatazwi kandi yarafashe ubutegetsi bwa Afurika, abaturage akabashyira ku rundi rwego. Uyu mugabo yabaye perezida, aba umuperezida wakoze amateka akomeye cyane muri Afurika, umuperezida utaravugirwagamo, umuperezida wari ufite politiki irenze abandi baperezida bose tuzi. Uyu mugabo yitwa Muammar Gaddafi. Muri iki kiganiro njye ndaza kumwita Muammar Gaddafi. Njye muri kuvugana ndi umusore unyuzwe n'uko abayeho, uw'Imana aremye imyitondeye ikamutaka bihambaye, ikamusiga ikamunogereza, ikamuha gutunga no gutunganirwa, ikamuha guhirwa, ikamuha urukundo, nawe agahora yishima. Ngaho rero nitwa Engineer Sirumva Dani, nguhaye ikaze. Muammar Gaddafi, umutegetsi warenze gukunda igihugu agaharanira ubumwe bw'umugabane wa Afurika. Nkuko natangiye mbibabwira, iby'ubuntu bitwara ubwenge koko. Ibi nibyo byakozwe n'abaturage ba Muammar Gaddafi. Yabahaye ibirenze nibyo bifuzaga, ariko bamwica nk'igisambo bafatiye umurima w'imyumbati, barangije bamushyingura ahantu hatazwi. Waturuza abanyafurika ntakwiye kubahwa habe na gato. Ubwo Muammar Gaddafi yari yibasiwe n'ibitero by'abazungu bashaka kumwica ngo basigare basahura amavuta ya Libya, abayobozi bose yafashije akabatera n'inkunga muri byose, nta n'umwe wahagurukije ukuguru byibura ngo amutere n'akanyabugabo, bose bararuciye bararumira. Kuva igihugu cya Libya cyabona ubwigenge ahana itariki ya 21 z'ukwa 12 mu mwaka w'1951, abanyagihugu bahindutse abashumba, naho bagashaka buhake bakomeza gusahura ubukungu bw'igihugu batwara amavuta yose, naho abanyalibya basigara bumviriza gahumuro k'ayo mavuta. Gaddafi kuvuga kwe byari nk'ubucunguzi ku gihugu cya Libya. Nubwo yavutse mu mwaka n'itariki bitazwi, yavutse mu bihe abanyalibya batari bahawe amahirwe yo kwiga, gusoma ndetse no kwandika, bityo n'ababyeyi be ntibabashije kubika amakuru y'igihe umuhungu wabo yavukiye. Bamwe bavuga ko yaba yaravutse mu mwaka w'1940, abandi bakamushyira mu mwaka w'1941. Hari n'abandi bavuga ko yaba yaravutse mu mwaka w'1943, abandi bavuga ko yavutse mbere yaho. Ariko icy'ingenzi turebaho nuko uyu munyabigwi yavutse. Gaddafi yize mu ishuri aho byamusabaga kugenda ibirometero 20 kugira ngo ahagere. Icyo gihe nta modoka z'abagenzi zabagaho, nubwo yagendaga hejuru y'ubutaka bukize ku buryo bwamugurira n'indege. Byabaye ngombwa ko aba mu misigiti iminsi yose y'imibyizi, agasubira iwabo muri weekend akajya kuragira ihene zabo. Kera abana bavaga ku ishuri bakajya kuragira no gusenya inkwi, ariko ubu abana bava ku ishuri bakaragira za telekomande, niyo mpamvu umukobwa arongorwa akananirwa no guteka umuceri. Mu ishuri Gaddafi yari umu genius. Mu mwaka w'1961, uyu mugabo yaje kuyobora imyigaragambyo yo kwamagana Siriya, ubwo yivanaga mu muryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Abarabu. Icyo gihe wari uyobowe na Guamar Nassal. Gaddafi yahawe igihano cyo kwirukanwa mu mujyi we n'ababyeyi be, maze bahungira mu mujyi wa Musrata. Gaddafi kandi yakunze cyane wari perezida wa Misiri icyo gihe witwaga Guamar Nassal.
kubera uburyo bwe bw'impinduramatwara yahoraga asoma ibitabo bye agakunda na discours ze kandi akiri muto cyane. Yaje guhinduka ya mvugo ngo uzaba icyo usoma, iyo usomye ibitabo by'ubujura nawe uhinduka umujura, iyo usomye ibitabo by'ubusutwa nawe uhinduka umunyabusutwa, ariko iyo usomye ibitabo by'ubukire nta gukira, gukira n'ugukora. Kadafi bamwe mu banyabwenge bamubonye akiri muto bamusaba kujya mu mashyaka ya politiki, yarabyanze kuko yavugaga ko amashyaka ari udutsiko two guhuguza no kurimanganya abaturage. Afrika iyo ufite ivuzivuzi bagusaba kuba umunyapolitiki, niyo mpamvu dufite benshi mu banyapolitiki bakoma mu mashyi no ku bintu bikwiye gukosorwa. Ibyo ni byo Kadafi yanze. Ku ishuri Kadafi yari afite ubwenge cyane, abona buruse yo kujya kwiga amateka muri kaminuza ya Benghazi. Nyuma yaje kubona amashuri ari kumukerereza abivamo yigira mu gisirikare. Yabonaga iby'amateka n'ubundi ntacyo bizamugezaho. Yumvaga umwana w'umuhinzi mworozi nta yindi nzira yakoresha kugira ngo arengere uburenganzira bwe adafite imbunda. Ageze mu gisirikare yanze kwiga icyongereza burundu kuko cyigishwaga n'abazungu, kandi yabanze kuva kera abashinja kwiba amavuta muri Libya. Ati nanze Satani n'ibye byose. Mu gihe twebwe dusigaye twigarama indimi zacu tugashyira imbere icyongereza ngo ni rwo rurimi rugezweho, urwango nyamukuru rwa Kadafi n'abazungu byatangiye muri Loni ubwo batangazaga gutangiza igihugu cya Isiraeli ku butaka bwa Palestine. Mu mwaka w'1966 uyu Kadafi yagiye mu Bwongereza kwiga ibya gisirikare. Agezeyo ahinduka umustar kubera kwambara no kwikwiza imyambaro nyafurika. Uyu Kadafi yumvaga nta cyamurutira umugabane wa Afrika, kandi disi benshi muri twe duhawe umwanya wo kongera kuvuka benshi bahitamo kuvukira mu bazungu, nyamara twibagirwa ko nabo bifuza Afrika yacu. Hari niyo mpamvu basigaye batwicira abayobozi beza hakabeshyerwa indwara z'umutima. Yavuye i Burayi ku ya mbere Nzeri mwaka w'1969 yakoze kudeta ahiruka umwami Idrisa wari wagiye mu Bugereki kwishimishayo. Kadafi yafashe ubutegetsi atamenye amaraso habe nayo umubu, benshi barabyishimiye cyane harimo n'abazungu bamwizeza kuzamufasha, ariko arabatuka ati muri ndyarya nta bufasha bwanyu nkeneye. Uyu Kadafi icyo yakoze se murakizi, yabategetse gukura inkambi za gisirikare z'abakoloni muri Libya, cyangwa niba babyanze bavuge abarimburane n'imizi. Bose batangiye kwikubura baragenda. Abataliyani bari barifatiye Libya nk'igihugu cyabo, yahise yirukana amashyano yose maze akora umubano mwiza n'ibihugu baturanye kugira ngo abazungu batazabona inzira zo kunyuramo baza kumubuza umutekano. Nkuko bisanzwe ubutegetsi bwa gisirikare bushyiraho gasopo nyinshi, Muammar Gaddafi yashyize gasopo ku myigaragambyo, amashyaka ya politiki ndetse n'ibitangazamakuru. Afrika nibisanzwe kuniga itangazamakuru cyane cyane ku butegetsi budashyirwa amakenga. Kadafi yashyize gasopo ku karengane kakorerwaga igitsina gore, ibibazo by'amoko, ndetse abuza n'abaturage gukoresha ururimi rutari cyarabo. Gasopo kwirundaho imitungo cyangwa ibifaranga byinshi abandi bashonje, nta nsengero cyangwa utubari yashakaga muri Libya. Gasopo kwambara utumini muri Libya ndetse no kukuriza ibiciro, ibi nabyo byose yarabibujije. Nyuma y'ibyo yatangiye kubaka ubukungu bw'igihugu. Mu mwaka w'1969 yategetse kampani zacukuraga peteroli gutangira kwishyura imisoro. Mu mwaka umwe gusa leta ya Libya yasaruye miliyari y'amadolari,
icyo gihe Kadafi yataruzuza imyaka 30 y'amavuko, ariko yari afite ibitekerezo byubaka igihugu. Mu gihe urwa Gasabo umusore imyaka nk'iyo abatekereza abakobwa no kurya adakora, Kadafi yabwiye abaturage ati muze twiyubakira igihugu cyacu tubatera ishyari kuko baraturiye barakabya. Mu mwaka w'1970 yatangije gahunda yo kugurisha kampani za peteroli zijye mu maboko y'abashoramari bigenga. Uyu mugabo icyo yahise akora, yahereye kuri British Petroleum n'izindi kampani zose zitegekwa kujya zungukira igihugu burusa 51. Aha leta ya Kadafi yahise izamura ubukungu bwa Libya kuva ku madolari ya Amerika 3.18 ku mwaka kugeza ku madolari ya Amerika 24,000,000,000 mu mwaka w'1979. Ijanisha ry'umuturage wa Libya ku mwaka ryavuye ku madolari 40 rigera ku madolari 8,970. Aya ni amadolari y'Amanyamerika. Aha byari birenze n'ibihugu by'Uburayi, ntacyari gutuma Kadafi batamugirira ishyari. Kadafi yazamuye imishahara y'abakozi ku kigero cya purusa 200. Ibi bivuze ko bishyurwaga ikirenga cy'umushahara usanzwe. Abaturage ba Libya batangiye kubona ko Kristo yabagezemo, batangiye kurya umunyenga w'ubuzima bwiza, waba ufite akazi cyangwa utagafite. Inzu z'ubuntu, ubuvuzi bwose, amazi, umuriro no kwiga byose byari ubuntu. Inkwano zose zishyurwaga na leta, bakagwa n'igishoro cyo gutangiriraho ubuzima. Abagore babyaye bose bahabwaga amafaranga yo kurera abana. Abanyeshuri babonaga bourse zo hanze, byose byishyurwaga na leta ya Libya. Ibirara na za mayibobo muri Libya ntago byabagaho kuko igihugu gikize nta nzererezi kigira. Kugura imodoka hanze ya leta yakwishyuriraga 50%. Nta modoka y'imbabura yabonekaga muri Libya ku butegetsi bwa Muammar Gaddafi. Mbega ubuzima buryoshye mu gihugu cya Libya. Kadafi abaturage bamufashe nk'umucunguzi, naho abazungu bamwita umunyagitugu. Abazungu koko bazira umuyobozi uzamura ubukungu bw'igihugu cye, bifuza ko twahera mu bukene kugira ngo tubategere amaboko. Kadafi yaje gukora gashya ubwo yazanaga ubutaka akabushyira mu gace kanini k'ubutayu, abaturage bakabona aho bahinga. Icyo gihe imyaka yareze, imvura iragwa, abaturage barasarura, bararya, baradamarara, ari nako bakomeza kubona amafaranga. Afrika ibonye abayobozi beza yahinduka paradizo y'isi kuko ifite ubukungu bwinshi kandi bwiza. Ikibazo cyacu nta bumwe tugira. Kadafi yatangiye kwishyura abanyeshuri barangizaga kaminuza kugeza babonye akazi. Kadafi ntago yigeze yikwizaho ibya mirenge kugira ngo abaturage bicwe n'inzara, ahubwo barasangiye. Ni nk'umugabo ufite abakozi ariko akajya yifuza ko abakozi nabo batera imbere. Ubutwari bwa Muammar Gaddafi bwashinze imizi kugeza ku munsi we wa nyuma. Gaddafi yahaye agaciro abagore kuva ku muhanda kugeza muri presidence, nibo bamurindaga. Nubwo bagashaka buhake batahwemye kuvuga ko ari indaya ze, yari afite abakobwa beza bamurindaga bageze kuri 40 bakitwa Amazon Bodyguard. Kadafi yitaye ku buzima bw'abaturage be kuko mwaka w'1978 yongereye abaganga bava kuri 300 bagera ku 400. Uyu mugabo yubatse ibitaro byinshi ndetse byujuje ubuziranenge. Abarwayi bahabwaga transfer yo hanze, leta ya Libya yarabishyuriraga. Ntabwo Kadafi yatumaga umurwayi acirwaho iteka mu muhanda ngo afate ikayi atangire kuzenguruka mu mazu y'abantu asaba imfashanyo. Mu buzima busanzwe urebye wasanga Kadafi yari umunyagitugu koko. Ni nk'ababyeyi bacu ba kera batureraga ku gitugu n'igitsure gikabije, ariko ubu nibwo bituma tubasha kwitunga.
Kera twabonaga gitugu, none ubu ingaruka zacyo nziza nizo zituma twibeshaho nk'abagabo cyangwa abagore b'indashyikirwa. Uko niko Kadafi yubatse icyizere mu baturage ba Libya, akabatoza gukora, akabatoza no kutavogerwa. Yabonaga wigura ku bazungu akakurwanya, ariko abarwanya akagufasha. Yakunze Idi Amin Dada, yamukunze cyane, ndetse kuko yigeze gupfukamisha abazungu muri Uganda, Kadafi yamuhaye amafaranga menshi cyane, ntago yigeze akunda abazungu na gato. Mu bazungu iyo urwanira uburenganzira bwawe barakumva, ariko iwacu muri Afurika bakwita icyihebe, intumva cyangwa uwahanzweho. Umuntu waturoze Afurika, kuki yapfuye adakarabye koko? Ntibyatinze kuko mu mwaka w'igihumbi kimwe 1997, ubwo Nelson Mandela yasuraga Kadafi muri Libya, Abanyamerika baramwihaye ngo yagiye gusura icyihebe. Kadafi yashatse ko Afurika yigenga kandi kabumwe, akomeza kubona abandi barabu batari kubyumva kimwe, ahitamo kubihorera, ashyira imbaraga ku bindi bihugu. Kera guhamagaza telefone byari bihenze cyane, ku buryo namwe muzi wakoreshaga tuvugane ukavuga nk'akamashini kugira ngo usiganwe n'ibiceri watanze. Ibyo Kadafi yarabibonye biramubabaza, kuko Afurika yishyuraga amafaranga menshi ku bazungu kubera gukoresha satelite yabo mu itumanaho. Ikintu yakoze, yatanze miliyoni 500 z'amadolari ya Amerika kugira ngo hagurwe satelite ya Afurika, maze tugire itumanaho riduhendukiye. Si uko satelite ihenze cyane kuyigura, ahubwo Abanyafurika twabuze ubumwe, niyo mpamvu baduhendaga ku itumanaho. Icyo gihe satelite yaguraga miliyoni 400 z'amadolari ya Amerika, kandi ku mwaka umwe Afurika yose yishyuraga abazungu 1,500 by'amadolari ya Amerika kubera itumanaho. Ubu tuvugana kampani z'itumanaho n'amaradiyo menshi ya FM girirwa bizenguruka ikirere cyacu, nyamara byose tubikesha Kadafi. Uko yatanze amafaranga menshi mu yaguze satelite, aha ni mu mwaka w'2007. Kera n'uwagiraga radio yandi yitwa Rubaho yabaga akomeye, ariko ubu umuturage wa Busasamana areba amacenga Lionel Messi na Cristiano kuri TV. Kadafi wari umugabo nubwo twagutereranye mu kaga, ibi byababaje abazungu cyane kuko twahombeje akayabo, ariko byose byari ubwenge bwa Colonel Muammar Kadafi. Kadafi yarafite gahunda yo gutangiza banki ya Afurika izakora ifaranga rimwe riduhuza twese. Ubu byari kuba byaragezweho, ariko bamwishe vuba ngo atadukura mu icuraburindi. Ubu dusigaranye zimwe zitontoma ziziritse, kuko na Magufuli wagaragaje ko ashaka impinduka, bamukubise urw'agaca bati umutima uramuhitanye. Wibutse ko twagukoreye n'amateka ya Magufuli, kuryica nariho uyashake uri buze kuyabona. Afurika ntago yatera imbere igifite abazungu, kereka dufashe mihini tukabavutura bose bagataha, ibindi tuzirwariza kuko baratujogoroje. Abakurambere bacu ko batigeze bahabwa inkingo byababujije kubaho imyaka 120, none twebwe birirwaho tujombagura ibishinge ku buryo kugeza ku myaka 50 uba wari urwaye. Mu mwaka w'1977, abanyeshuri ba kaminuza ndetse na bamwe mu basirikare bakoze imyigaragambyo yo kwamagana Kadafi. Naho mu mwaka w'1978, umukuru w'igisirikare cya Libya yashatse kwivugana Kadafi, ariko abivumbura hakiri kare, aramutanga aramumanika. Mwaka w'1979, Amerika yashyize Libya ku rutonde rw'ibihugu bitera inkunga imitwe y'iterabwoba, nyuma haza no kugabwa igitero cya gisirikare ku ngoro ya perezida. Mu mwaka w'1986, Amerika yarashe mu rugo rwa Kadafi bashaka kumwica, maze bica umwana yareraga mu rugo rwe Hama Gaddafi. Uyu mwana yarafite imyaka 4 gusa.
hagati yo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri no muri mirongo inani na karindwi. Libya yaguye hasi isenura amazuru ku bukungu bwayo, peteroli iragwa, abantu batangira kwamagana Kadafi. Naho bigeze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatatu, Kadafi yakorewe kudeta ariko irapfuba. Amaze kubona ibyo byose, yakoresheje ubwenge bwe maze mu bitero bya September 11 muri Amerika atangaza ko adashyigikiye iterabwoba, bityo Amerika irongera imukuriraho ibihano, ubukungu bwa Libya burongera burazanzamuka. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu, bamaze kwica Saddam Hussein, yarongeye atangaza ko abazungu ari ibigoryi ndetse ko azakomeza kubarwanya. Bigeze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi, Kadafi yagiye gusura Amerika bwa mbere, atanga ikiganiro muri Loni maze yibasira abazungu nta bwoba, ababwira ashize amanga. Uyu mugabo yakoze byinshi cyane utarondora ngo ubivemo, ntago wabona icyo umwitura kuko ibyiza bye ni byinshi kurusha ibibi. Yari afite inzozi zo guhuza Afurika, kuko twari tugiye kubona USA ariko itari United States of America, ahubwo yari United States of Africa. Mu kwa cumi tariki makumyabiri mu w'ibihumbi bibiri na cumi n'umwe nibwo Kadafi yishwe nk'inyamaswa itagira kirengera, abazungu bakoresheje abanyagihugu bwabo barihekura ndetse biyicira intwari yabahaye byose ikabakura mu icuraburindi. Mbere y'uko Kadafi yicwa, yarababwiye ati, barashaka ko dusubira mu maganya, ntago bishimiye ko tubayeho neza, nabahaye ibyo nari nshoboye ndetse n'ibindi ngerageza kubikozaho imitwe y'intoki, none barababeshye byose murabyibagirwa, muzabyicuza. Ibyo byose babirenzeho, Kadafi baramwica, bamukurura mu muhanda nk'umutumba, agenda kobagurika nk'icyugu. Barangije bamumanika mu kazu gato, umuramburabura bajya kujugunya ahantu hatazwi. Nguko uko intwari ya Afurika yatabarutse mu busembwa, nguko uko Libya yavumwe, ubu icyari igihugu cyahindutse gihenomu. Twumva nta mahoro, nta bitotsi, yewe ubu benshi kurya no kuramuka babikesha Nyagasani kubera umurengwe bagize. Twirinde umurengwe, twubake u Rwanda rwacu, bityo tuzabasha kugera aheza twifuza. Nyenetwe Injiniya Sirumva Dani, ese hari amateka y'icyamamare waba ushaka kumenya? Twandikire izina rye muri comment, turibuze kugushakira amateka y'icyo cyamamare ukunda. Mwibutse ko kugira ngo ubone ibindi byose twanyujijeho, biragusaba gukora subscribe. Twakoreye amateka menshi cyane, twakoze amateka ya Lucky Dube, twakoze amateka ya Nelson Mandela, twakoze amateka menshi agiye atandukanye, byose kuri iyi channel wabihasanga. Iyi channel ni channel nziza yitwa Ingenious News, naho njye nitwa Ingenious Rumva Dani.